kujyamo ese unyukumbura usicarana n'imana yawe imibabarishize kubabazwa birangiye ese unyukumbura usicarana n'imana yawe Yesu ufite amatsiko igihugu uzajyamo ese unyukumbura usicarana n'imana yawe imibabarishize kubabazwa birangiye ese unyukumbura usicarana n'imana yawe imibabarishize kuzaba kuri ya ngoma abera bataramye nanjye nzatarama nifuza kuzaba mu gitaramo cy'abera abera bataramye nanjye nzatarama imibabarishize kuzaba kuri ya ngoma abera bataramye nanjye nzatarama nifuza kuzaba mu gitaramo cy'abera abera bataramye nanjye nzatarama azamubwira ko yarwanye intambara yo kunesha mu byo nakoze byose nigeze mukoze isoni azama nabura amarira yose narize ese ujyukumbura uzicarana n'imana yawe tugera mu ijuru emba rwera zafata ijambo asobanurire imana adafite ibyanjye byose azamubwira ko yarwanye intambara yo kunesha ubyo nakoze byose nigeze mukoze isoni azama nabura amarira yose narize ese ujyukumbura uzicarana n'imana yawe imibabarishize tuzaba kuri ya ngoma abera bataramye nanjye nzatarama nifuza kuzaba mu gitaramo cy'abera abera bataramye nanjye nzatarama abera bataramye nanjye nzatarama nifuza kuzaba mu gitaramo cy'abera abera bataramye nanjye nzatarama gitaramo turi kumwe na bera bose tuzumva ubuhamya bwa Eliya na Enoki baza tubwira uko bazamuwe badapfuye bose na wadute kerereza ibya rwarugendo ese ujyukumbura uzicarana n'imana yawe muri icyo gitaramo turi kumwe na bera bose tuzumva ubuhamya bwa Eliya na Enoki baza tubwira uko bazamuwe badapfuye bose na wadute kerereza ibya rwarugendo ese ujyukumbura uzicarana n'imana yawe imibabarishize tuzaba kuri ya ngoma abera bataramye nanjye nzatarama nifuza kuzaba mu gitaramo cy'abera abera bataramye nanjye nzatarama tuzaba kuri ya ngoma abera bataramye nanjye nzatarama nifuza kuzaba mu gitaramo cy'abera abera bataramye nanjye nzatarama nifuza kuzaba mu gitaramo cy'abera.